Alô! Alô, Gastão, alô, alô! Murakoze cyane. Abinyuma hariya turi kumwe turumvikana. Ndabashimiye cyane. Ndabashimiye mwese. Abagasabo n'abandi bari hano bose twagendanye abenshi tunagendana hirya no hino aho twagiye tujya ndabashimiye kuri uyu munsi. Reka mbanze nkemure icyo kibazo ariko kigize kuvugwa ibintu byose buriya urashaka uburyo abantu basaranganya bikagera kuri buri wese. Ikibazo hagati ya Nyarugenge na Gasabo na uko nzabigenza. Faziri namwemereye ko nibantumira nzaza ngasangira nabo ubwo nzaza. Ibyo gutora rero ubwo nzatora ahondi. Ahondi niho nzatorera. Hanyuma kuri wa munsi mukuru natumiweho nkazajya gusangira n'abayisilamu ku munsi mukuru wabo. Ubwo si ubutabera se? Icyo tugishyira iruhande. Aba bana bakuru b'abaminisitiri bamaze kutugezaho ibyo batugejejeho ubuzima bwabo ubw'igihugu n'ibindi. Inkuru ni nyinshi ntabwo zabarwa ngo zirangire. Ndetse ibintu bimwe bigenda byikora bigasa bigahura abantu batagombye no gutekereza cyane ngo babikore uko bikwiye. Bumvise Eva ukuntu yatahutse afite imyaka ine, jye nahunze mfite imyaka ine, ariko uko tungana kose tugahurira hano tugakora umurimo umwe wo kubaka wo kongera kubaka igihugu cyacu. Na Irere nawe Claudette wajyaga afata umunyenga muri lift yo muri minisiteri ubu ngubu bayobora ushobora kwibwira ngo hari ubizi wabikurikiranaga ageze aho atuma bimera bityo. Ariko ntabwo ari byo. Ariko nibyo ku rundi ruhande ku bwa politiki ku bw'igihugu gishyira imbere abacyo ntawe gisize inyuma.
Reka mbabwire indi nkuru yenda gusa nk'iyo yari ifite. Nigeze njya mbivuga, nigeze naje mu Rwanda na Nyaganza, naje muri 77, ngaruka 78, ndetse ngira ngo naje gatatu no mu ntangiriro ya 79. Najyaga nza hano uhuriye nanjye mu nzira wanankubitira n'ubusa icyo gihe nta, ndetse niko byari bigiye kugenda. Rimwe aho nabaga mu Kiyovu, hari umugabo mfitanye n'abisano, abana be ngira ngo baracyariho, wenda bamwe bari hano, yitwaga Muyango Karavere, yakoraga muri Minisante, ngira ngo yari nka Directeur General. Yari yarize hanze hano, avuye mu Rwanda yiga hanze, yiga icyo gihe hitwaga hari Czechoslovakia, niho yigiye n'abandi Banyarwanda bari baragiyeyo bari benshi. Hanyuma barangije amashuri bagiye gutaha igihugu, icyo gihe ubuyobozi bwariho bugarura bamwe, bwemerera bamwe kugaruka, we n'abandi nka bane cyangwa batanu barababwira ngo ntibagaruke nta kubera icyo bari cyo. Ubwo urumva bijyanye na ya ngengabitekerezo. Ariko hashize imyaka nyirango cyangwa sinzi niba ari amezi niba ari iki, barataha ku ngufu, barabwira bati reka dutahe, ni bashaka batwice, baragaruka. So ntabwo nirwa mbagera mu bindi birebire, icyo nshaka kubageraho ndakibabwira mu kanya gato, ntabwo ni inkuru ndende. Bagarutse bicaraho batafite akazi badakora. Hanyuma hashize igihe, ndetse umwe cyangwa babiri muri abo baza kwicwa barasigara, ariko hanyuma hashize igihe bamuha akazi muri Minisiteri ya Sante. Ubwo najyaga nza rero kenshi, niho nabaga mu rugo iwe, yari atuye mu Kiyovu hafi n'ahantu hahoze embassy ya Zaire, ndetse hari na State House aho nabaga mu nzu ya Leta hariya mu Kiyovu. Ibyo navugaga rero, burya najyaga umujyi hafi wose nari nkuzi, najyaga nkugenda n'amaguru iyo nabaga naje hano. Rimwe rero nza kuva aho kwa Muyango ngenda n'amaguru, ndaza ngera aho hari embassy y'Abanyekongo, icyo gihe habaga iriho ibendera ryaho Zaire embassy. Haruguru yaho hari amazu y'Ababiligi, ngira ngo n'abadiplomati cyangwa n'abandi bahabaga. Hanyuma rero nahariya mu Kiyovaho Habyarimana ngira ngo yabaga cyangwa sinza babagamo. Nza kuhanyura rero n'amaguru, ariko nabaga mfite agatabo ngenda nisomesha nijijisha. Nza kuhanyura mva kuri aho ku embassy, ndazamuka ngana aho Ababiligi bari batuye haruguru, usa n'ugana kuri plato. Umujandarume wari uharinze uru ruhande, babaga barinze impande ebyiri, hari urwo ruhande n'urundi hirya, ati yewe sha, ndamwihorera nireba noneho bituma nsoma kurusha uko na ngoma ngenda. Ati yewe, ati wowe, ati we, ndabanza ndamwihorera ngiye kumva, numva yari yambaye bute iz'abasirikare zirimo ibyuma hasi, ngira ngo numva arambuka umuhanda aza ansanga, arangira ati we sha, ati niwe mbwira,
noneho ndahindukira ndamureba nti jyewe ntijye wavugaga ati ngwino hano ngira nti nsa n'utabyumvise ndavuduka ndiruka arankurikira aranyirukankana ariko ntabwo yamenye aho nyuze ndiruka ndamusiga ndagenda ndazunguruka hari ahantu ngira ngo hari niba n'icyo gihe yari hari hari embassy y'Abafaransa muri icyo gice ndagenda ndazunguruka ndakwepa ndagenda ninjira mu nzu kwa umuryango Karaveri njya nta nubwo nigeze mbabwira ibyambayeho icyo nshaka kuvuga ni iki ubwo byabaye 77 cyangwa 78 hanyuma karabaye naje kwisanga ntuye muri iyo nzu ubwo rero birasa n'ibyayirere wajyaga agenda muri sanseri nuko byazageraho ari umwana bamukubita imijugujugu akubagana yirukanka ageze aho agaruka aho bari uyobora minisiteri ntiwumva ko ibintu byikora rero ayo mateka rero ni byinshi ntabwo nayibagiramo ariko RPF FPR muri yo iyo muri bivuze politiki ishyira amateka uko akwiriye kuba yandikwa FPR yaharaniye ukuri kw'abanyarwanda hari uko bivugwa ko hari abari hanze mu buhunzi batwebwe ariko hari n'abandi benshi mu gihugu nabo bari bameze nk'aho ari impunzi kandi bari iwabo iyo politiki rero igomba guhinduka kandi yahindutse ariko yahindutse ku maraso y'abantu ntabwo ari politiki yo gukinisha ndetse nabashimira mwebwe nk'abanyarwanda ko iyo politiki mutayikinisha abayikinisha n'abo hanze bashinyagura muri ibyo byose rero uko abantu bitanze icyo gihe imyaka 30 ishize tukaba tugeze aha ngaha aho tugeze uko ibintu bimeze mu Rwanda nuko byahoze ndetse kenshi nuko bimeze ahandi nababwira ko twese hamwe dukwiriye kwishimira igihugu cyacu uko tucyubaka n'aho tukigejeje ndetse tubikora ku buryo bwa bundi tujya tuvuga bw'ubudasa abanyarwanda dufite ubudasa n'abandi bafite ubwabo njye ndavuga ubwacu
ubudasa bwacu n'uyu munsi kubona muteraniye aha muri imbaga ingana itya mu gihe cy'amatora n'ahandi hose twagiye baza bangana nk'uko mungana ubundi ibimenyerewe ahandi bafite ubudasa bwabo igihe nk'iki abantu umwiryane ubari wose ndetse uwo mwiryane abantu baragiye bawuhindura ko ari wo demokarasi ngo demokarasi ni amashyaka menshi ni amashyaka ahangana ni amashyaka arwana ndetse na kiriya gihe amashyaka yakoze gutsemba abanyarwanda yakoze genocide nabyo abenshi babyita ko ari demokarasi niko bizwi ku isi bavuga ko ni demokarasi abantu bari barakaye iyo urakaye ukica uwo urakariye cyangwa uwo wanga abantu baragiye nabyo babihindura demokarasi ariko u Rwanda twebwe niyo mpamvu abantu benshi bigomba kuba bibatungura iyo babona abantu mungana mutya n'ahandi ungana mutya tuvuga FPR ntabwo kuvuga ngo ariko tuvuga FPR tuvuga nawe dufatanije bandi mashyaka ariko abantu bakavuga ngo FPR ifite igitugu kuba ikurikiwe n'abantu bangana gutya niba ari icyo gitugu ntabwo nabyicuza jyewe igitugu kivamo abantu ku bana batarigeze babana bangana bicana baragize na genocide nk'iyo twagize hano ukagira abantu bakajya hamwe bakumvikana bagateza imbere igihugu cyabo wabaha uburyo bwo kugira ngo bahitemo bakora amatora ya politiki bashaka y'abayobozi bashaka ukavuga ngo ni igitugu kubera ko ari ubudasa n'ubwawe ibyo yanabwira ko mu mateka u Rwanda rwandika n'ibyo birimo ndetse ntakagire ubabwira ko icyo ari icyaha mugifite ngo namwe mwemere nta cyaha kirimo n'ubudasa n'ubumwe bw'abanyarwanda aho butigeze buba ni amateka ahinduka akava habi akajya heza ibyo rero birwa badukoronga gukoronga murabizi abazi by'inka bya kera abirwa tuvuga nabi badutuka bavuga kudutukira ubudasa bwacu rwose bajye
dutuka gusa nibarangiza batwirinde igihugu gishyize hamwe igihugu kidasiga umuntu uwo ari we wese inyuma politike imeze ityo nta kwisa niyo dukwiriye kugira niyo yonyine ndetse yakubaka igihugu cyacu ikakivanaho cyari kiri ikaba ikigejeje aho umuntu ahora azi ngo ejo hazaza hazaba haruta umunsi washize nicyo rero jyewe cyanzanye hano ni ukubasaba amajwi nzi ko nyafite mwayampaye jye ntabwo naje kubasaba naje kubashimira naho ibindi bireke kuturangaza rwose twikorere ibitureba rwose naryo ndaryakiriye kandi nzi ko hari abatarimenyereye aravuga ku ijana ku ijana harabazi ko ijana ku ijana abarigize igitutsi ntaryo bashoboye ntaryo babona ariko rya jana ku ijana rivuze ubudasa rivuze politike yahindutse ikava mu macakubiri ikava mu bwicanyi ikajya mu kubaka igihugu abanyarwanda bakaba bari hamwe aho bazashakira aho abanyarwanda mwebwe aho muzashakira kugira ubundi budasa ibyo rwose mubifitiye uburenganzira nagira ngo rero ndangize nshimira imitwe ya politiki dufatanije bari hano abayobozi bayo ngira ngo ndaza no gusaba nimba ndangije kuvuga babazane hano babaramutse nabo ndarangiriza ni byinshi nasezeranye ariko ndashaka gusezeranya ikintu kimwe gusa cyihuse kandi nifuza ko kizihuta hari umuhanda twajemo uyu muhanda watugejeje ahangaha w'ibitaka uraza guhinduka kaburimbo vuba byanze bikunze ibyo ndabibasezeranije
nitumara guhitamo neza itariki 15 ibyabagezeho ni byinshi byavuzwe ibigomba kubagezwaho bindi ni byinshi kurusha biri imbere ariko nabyo tuzabikora maze rero bantu ba Gasabo mutunge mutunganirwe mugira amahoro y'Imana mwakoze cyane.